nta morale mufite ariko ko nta morale mufite byagenze bite ntimwagiye ntimwariye ko mushonje murashonje ninyota bite cyangwa mura uyu munsi ni kuwa kane ariko nta kirana gihari se mwabaye mute ku cyumweru muzaba bimeze bite muraho nyakubahwa abayobozi muteraniye hano mu mpande zitandukanye umuyobozi w'umujyi w'akarere ka Nyarugenge namfatanyije imirimo abashinzwe umutekano bari hano n'abandi bafite ibyo bakora mu nzego zitandukanye rubyiruko muri aha ngaha mpagarariye n'abandi badahari mbanje kubaramutsa bababwiye amazina yanjye nitwa Myagenera Agustine Turagara ntabwo bigoye biba byanditse umuntu wese wabireba ndagira rero ngo tuganire tugirane inama ariko mba mfite amatsiko yo kubaza wabereka mukabaza mukabaza tubona uganira nibyo kuko mushobora kuza kusubiza mu byo twavuze mukabaza noneho tukabona uganira nibyo byiza ngaho nimubaze umwanya ni uwanyu reka turebe ubaza dukoreshe igihe neza nk'intore ndabona hari abamanitse hano turase ku ntego tubaze nk'abantu basobanutse munyeshuri muri Davis College so mu by'ukuri mu bihe bishize twagiye twumva amakuru agiye atandukanye agaruka ku mubano navuga wajemo agatotsi hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nkaba numva mu by'ukuri ari ikibazo kitareba gusa inzego z'umutekano mu Rwanda ahubwo kireba nk'abanyarwanda twese muri rusange nkaba rero nifuje kumenya nk'amwe mubarizwa mu nzego z'umutekano n'uwuhe musanzu mwumva mukeneye kuri twebwe tutabarizwa mu nzego z'umutekano by'umwihariko urubyiruko murakoze nari nzi ko muri buyibaze ntabwo bintunguye ese nawe ni kimwe nitwa Mucyo Jean de Dieu njyewe ikibazo mfite kijyanye nkawe no kugira ngo tukubaze buri gihe uko tugiye mu biganiro batwigisha gutera imbere gukora ndetse no kugira intumbero y'icyo twageraho ariko nyakubahwa weho hari aho wavuye uri urubyiruko urakora korera cya kintu uburi mu nzira yacu uri no kukibona ndakeka n'ubu ngubu atangiye kubona ndavuga navuga nk'ibihembo by'icyo wagezeho cyangwa warwaniriye nubwo mukanya yatubwiraga ati na n'ubu ndacyaryama nkumva mfite uko ntafite umutekano mvuga ngo ntibizagerwaho twagira ngo mudusangize muri make urugendo mwakoze kuva ahandi muri kubirwanira bya bintu ubu ngubu uko turi mu mbuto z'ibisaruro by'ibyo mwagezeho tukaba turi kubigenderaho mwebwe iyo muhagaze mukareba aho mwavuye n'aho muri mwumva mumeze mute muri mwebwe kugira ngo natwe twumve uburyohe bw'ibyo mwagezeho murakoze muri mu mbuto murasarura ubuze ibyo ntibihagije urugendo rwanjye ni urwanjye abajije gusa nabwo ni urwara pe urwanjye njyewe ku giti cyanjye navuye kure
ngeze kure ndacyajya kure. Ndakwifuriza nawe kuko urwo rugendo ukazagera aho ngeze bakomeza ujya aho njye. Natangiye ugisirikare kera nakubwiye ndi umusivili b'umusirikare iyo ntabwo irarangira mba umuyobozi muto irarangira mba umukuru si byo iyo ntabwo gusa noneho ikigo kirusha byose mpana igihugu nkigeraho urubyiruko ndabari imbere yanjye murishimye murasoroma imbuto zavuye muri bakuru banyu ba so wanyu izo ni intambwe si byo ibyo nagezeho ni byinshi no kuba muri imbere yanjye ni byinshi nagezeho kuba u Rwanda ari u Rwanda uko rumeze uyu munsi mu Rwanda mpuzamahanga uko ingabo z'u Rwanda zimeze uyu munsi that's enough jyewe nageze ku cyo nifuzaga cy'u Rwanda kurukaniza mu kirenge ndurimo icyo sigaye nifuza rero kiri imbere ni ukugira ngo urubyiruko ruzatere imbere rwo kuzatindira rukomeze rutere intambwe kugeza nubwo nzaba ndi mu gitaka njye numva ko u Rwanda uriho u Rwanda ruteye imbere nicyo gisigaye gisigaye nimwe cyo mwarakibonye twayigezeho iyo ni insinzi hasigaye iki icyo bavuga navuye kure muri byose ngera ahangaha ngeze kure mu by'ubuzima bw'abantu mu by'ibyubahiro by'abantu si byo ariko hari aho nshaka kugera kure nzagezwa namwe mbigarukiye ahangaha n'abaferezi for sure si byo n'undi y'abaferezi ariko bikomeje tugasiga mumeze nk'uko twari tumeze n'abana banyu bakazakomeza tuba tuwininze igitego cy'ubuziraherezo avuga we birimo uko yawe intambara ya Kongo ni iy'abakongo ntabwo ari abanyarwanda icyo ntabwo cyo cyumvikane intambara ya Kongo ni iy'abakongo ubwabo ntabwo ari iy'abanyarwanda twebwe nk'u Rwanda nta n'inyungu turufitemo nta n'icyo turushakamo tuyishakamo uretse kuba bafite abanzi bacu interahamwe n'ibiki ariko ibyo babikemura ko byarasabwe ko interahamwe bazitakeneye ko batahe bataha dushobora gutaha bajyane bajyana ibyo nibatabikora ubwo hari ibindi ariko panawe intambara ni iy'abakongo bariya abantu barwana muri Kongo bavuga ikinyarwanda n'abazamasisi n'abazarucuro n'abanyamurenge bo mu murenge n'ahandi si gikomeze siwemeze najya guca umugani mubi babona ko ntukanye kandi no kujya mu mugani ukunze amata kujya mu bye neza akora no gutwara n'iyakamwa ukunze amata ntabwo akunda amata ngo wange nka bayakamye bashoboka bariya n'abakongo bagabanya afurika bagabana bayigabanya abera bariya abantu babakatiye muri kongo siko bimeze babakata n'ubutaka bwabo urugero u Rwanda barukata babakatirayo buriya byajyaga kure barabajyana arabwira ngo nibagende ubuse n'ubutaka urabaha ntimubyumva se ni byoroshye abandi bakavuga twebwe ubutaka badukatiyeho turi abanyekongo badukatiye kuba n'ubutaka murabuturuka ntabwo tujye tuvuga ikinyarwanda ariko turi abanyekongo twakatiwe urubibi rwa sanzino mbese wababwira ngo nimugende n'ubutaka banyu bakurikire ntabwo byoroshye niyo mpamvu ya ntambara izagumaho ntabwo byoroshye
kugeza igihe ubwo bazasutenga ikibazo cyabo bakemera ko bafite uburenganzira bakabana mu mutuzo kuko basangiye igihugu basangiye ubutaka abaribo barwanya uyu munsi ntabwo rero bahakase arabarwara si bo bahakase barahuriye rero bagomba kuva inimwe bakabana twebwe icyo biduteza ntabwo twifuza guturana n'umuntu cyane ikibazo n'umuturanyi ibyo byose aribo baradindira natwe turadindira kuko iyo utajyanye n'umuturanyi mwumvikana murahahirana si byo murazindukirana iyo bidahari nyine buri umwe wese burya agira ingaruka iyo rero tuba dufite uruhare muri biriya bintu ntabwo abantu babaraje kuri boda ngo basunike igiti badutere mu bihe tubihorere mwarabibonye ntabwo baza ngo basherenge kubita ibikompora kinigi ngo tubihorere ndakubwira ngo ntabwo dufite uruhare nimusote ikibazo cyanyu na bene wanyu twebwe twagiye kugira uruhare ariko ntimukajye mwigiza nkana uruhare twarugize igihe cyangwa ubutaka mwabibonye ntimwabibonye ntimwari mutaravuka uruhare rwe ntiramutse tuzigarura zidutera turwana twarugize mu butavaho kabiravaho kandi ibyo turabyemera si byo twagize uruhare ntabwo byemeze kuriya byaba biri handi hantu ariko nta ruhare dufite muri kongo nta n'ubwo dukeneye nta n'ibyo dushaka icyo dusaba ni uko bagira amahoro bakaba neza tukagira abaturanyi beza muranyumva ntazigere ntibabishya rdf ntabwo ifite uruhare mu ntambara za kongo tuzi imipaka yacu uza dutera ubwo nyine aje gusarura tuzamuhambiriza ibyo atwara bijyane ariko nta kindi turumvikanye twifuza kubana ibihugu neza tugasharinga infomeshoni tukishimana tugazindukirana tugahahirana nicyo twifuza ari abarundi ari abanyarwanda ari abakongo ari abagande ari abatanzaniya twifuza urujya n'uruza rw'abantu twifuza kubana neza n'ibindi bihugu nta kintu dushaka muri kongo bose bafite bamariki nta kintu dushakayo kirumvikanye ikibazo kindi murakoze nitwa Maria Serafina njyewe ikibazo ngiye kubabaza mutubwira ko turi imbaraga z'igihugu kandi koko nibyo turi n'urubyiruko dufite imbaraga ariko kugira ngo tugire imbaraga zacu tuzikoreshe turabangamirwa cyane kenshi dushobora kujya nko muri egisami z'akazi nk'urubyiruko tugakora rimwe na rimwe tugatsinda ariko ugasanga babandi bakuze cyangwa abayobozi runaka akakugendaho rimwe na rimwe akagukura mu kazi kandi nawe wari ushoboye ikindi kintu ni ikintu cy'ikimenyane kikiriho mu bintu byo gutanga akazi biseko icyo kintu nk'urubyiruko natwe twifuzaga ko mwagikurikirana natwe tukabona akazi turashoboye dufite imbaraga ariko gukoresha imbaraga zacu tubura uburyo murakoze kwihangira imirimo utabo itagira agaciro bitewe na cya kimenyane sore turayihanga imirimo ariko hari igihe ushobora guhanga umurimo wawe nawe ntugere hejuru bitewe na cya kimenyane nababwiye reka rero nkubwire buriya uri umwana muto cyane nubwo wajya muri amerika nubwo wajya muri afurika yose nubwo wajya mu burayi nubwo wajya muri aziya ibyo bintu ntabwo bijya bibura bivuga ngo kanakaranzi ariko mu rwanda ntabwo tubyemera si byo mbese wagira ngo abakongo batera amabombe ntabwo tubishaka ntabwo byose kiba ariko uba ugishaka nangwa ariko wifuza ko cyaba niyo mpamvu hari amategeko
nyamara ari ubutabera ubangamiwe agira hagana sibyo ubangamiwe agira hagana niyo mpamvu ubutabera buhari niyo mpamvu bwashyizweho mpamvu hari ubuyobozi niburengana aha urajya urenganurwe wowe nurengana nkakurenganya mfite undi hejuru uzagenda kurenganure ariko wibizana as problem y'abantu bose rusange wizana nkantuza nkaho ari igihugu hagati ikibazo cyane n'umuntu kiri personal ntabwo gikwiriye kuba kiri muri society yose nifite ikibazo n'umuntu gikemure nawe niyanga ushake umuyobozi we agikemure nibyanga ufite ibigaragara uyishyire mu mategeko wayikemure ariko ntabwo ari abanyarwanda bose niko mbitekereza sinzi ko ari ko abanyarwanda bameze ubwo uhuye n'ikibazo cyawe uri mu karere gafite umuyobozi nakugira inama yo kumwegera kugira ngo ikibazo cyawe azagikurikirane numva aricyo nagusubiza aha umwe undi undi aha nzamajije intambara za Iraq nzamajije izo mva izo kwa Putin nuko muzikurikiranira izo kwa ngo ntimuzikurikirane sawa sana murakoze cyane.